Rutebuka, ngwino ufashe. Muganga, ngwino ufashe. Narakubonye kuri YouTube uri gufasha Ukunda abantu. kunkoraho. Nta muntu Rwose. ukunda kunkoraho cyane. Muganga, ngwino, muganga, ngwino ufashe rwose. Ikibazo ufite ni ikihe? Umuhungu wanjye ameze nabi, yarembye. Ngwino urebe uko ameze. Mumpamagaye muri uyu mugoroba, urabona ko bwije. Nyine muganga, Nta nubwo mve byanyobeye. ndaruhuka. Dore mvuye hirya no hino, mvuye no muri Congo gufasha umuntu uriho baruze butike. Nyine None ndabyumva. mumpamagaye muri uyu mwanya, ni ikihe kibazo kiri muri uru rugo? Ikibazo nanjye ubwanjye sinakimenya, gusa Ndabona umwana wanjye ameze nabi. Kandi mbona uri mu rugo rukomeye, ibibazo ufite ni ubuhe? Nyine ngwino ndebere muga, ngwino ndebere. Kuba ndi mu rugo rukomeye, icyo kibazo urakireba, unandebere umwana wanjye. Umwana wanjye Umwana ameze ari hano nabi. mu nzu? Ari hano mu nzu rwose, ngwino Ni ndebere. uwawe Muga. se? Ni uwanjye, ni umuhungu wanjye. Mbabarira Tugende rwose. umunyereke. Ufashe muga, fasha rwose, umwana wanjye. Byakugendekeye gute byatumye ugira amarira angahe? Umwana wanjye.